Cai il carro ahí. Actually, even South Africa now is paying because, as you know, eri kuvuga ubundi Afurika yepfo byatangiye kuyigeraho. Urabizi ko icyambu cya Maputo kigeranya neza neza n'icyambu cya Johannesburg na Pretoria. Murabizi ko ibicuruzwa byinshi byanyu mwebwe mukinira hano muri Afurika yepfo mubikura kuri Maputo Port, ku cyambu cya Maputo. Ubu none ntamvuga amagana y'amakamyo aparitse ku mihanda ntashobora gutambuka ngo agere kuri Maputo, ku cyambu cya Maputo. Ibyo bivuze ko Sadeke tayari yatangiye kumva nayo umusonga w'imidugararo dufite muri Mozambique. Ubu ngubu tuvugana ubukungu bwaga bw'igitero. Ubu ngubu hari ibicuruzwa byinshi twajyaga tubona bivuye muri Afurika y'Epfo, ariko ubu none abaturage ntabwo bashobora kubibona. Ibyo ni ukuri, niko bimeze. Ibi ngibi biri kuba biri kugira ingaruka ku bukungu. Umunyamakuru Sofia Mukwena atari ko se ntabwo bufite k'abaturage bashobora kubura ibyo kurya, namwe bakabahindukirana. Maze Meya Manuel Darajua akaba umunyapolitiki wo muri Mozambique ukuriye akarere ka Kerimane aterega abaturage umubabaro bumazemo igihe muri imyaka 15 ishize, ariko byose biri guterwa no kuba ishyaka rya Frelimo ntacyo ryitayeho. Nariyo mpamvu rero abaturage bari kwemera kwitangaho ibitambo kuri uyu mubabaro w'akanya gatoya, kubera ko barabizi ko umusonga munini bawumazemo igihe muri imyaka 15 ishize. Barabizi ko iki gihugu kimaze imyaka 15 gisa n'ikidafite ubutegetsi. Barabizi ko mu myaka irenga 75, barabizi ko imyaka irenga 45 nyuma ya independence igihugu kimaze igihe muri uyu mubabaro. Ariko barabizi ko arahaba kugira ngo iki gihugu kigere ku mpinduka, kandi abaturage bari kwigaragambyiriga nta kindi bari gusaba. Bari gusaba impinduka. Maze umunyamakuru Sofia Mukwena ati, none ubwo mwiteze iki none? Aterega ngo ubwire gukize. Abarundi bo bagomba kubyumva. Icyo nakubwira kandi nizeye neza, nuko ibintu bigiye kuba bibi kurushaho uko byari bimeze mu cyumweru gishize. Kubera ko buri gice cyose turi kugenda dushyikaho cy'imyigaragambyo, ubu none turi ku gice cya gatatu. Ubu none turatangira kwinjira noneho mu gice cya kane. Ndekereza ko ibyago ku bukungu birarushaho kuba bibi, ariko nta nizo ngaruka ku baturage, kuko abantu bakeneye erega kurya. Erega reka nk'urugero, ngiye ku mujyi wanjye aho jyewe mbereye meya. Twebwe dufite abantu bari hagati y'ibihumbi bitanu n'ibihumbi bitatu buri munsi baba bagomba kujya mu mihanda bakigaragambya. Ariko hari ikintu kimwe tuba tugomba kuburira abaturage bacu, ni ukubabwira ko dutangira kwigaragambya guhera saa cyenda z'ikigoroba, kugira ngo abaturage bumve ko hari umwanya wo gukora, hakaba n'umwanya wo kujya mu myigaragambyo. Amasaha ya mu gitondo bajya mu myigaragambyo, saa munani bagafunga akazi, noneho saa cyenda babandi bashaka kwifatikanya natwe baze, babandi batabishaka nabo batambuke bajye mu ngo zabo. Icyo dushaka ni iki? Turashaka ko ibyo dukora tugomba kubikora, ariko nanone nk'intangarugero, kuko ntabwo dushaka nanone ko iyi myigaragambyo yacu ikomeza kugira ingaruka ku bukungu. Ntabwo tubishaka, kuko ntabwo dushaka ko nanone twinjira mu gice cy'ubukungu nanone kizagira ingaruka kuba dushyigikiye umunyamakuru. Atariko nanone byabagizeho ingaruka. Maze Meya Manuel ati yego. Umunyamakuru Sofia Mukwena ati uyu munsi Mondura n'ibyitezo ko ari bwo aza kuvuga. Uratekereza ari ubuhe butumwa bwe aza kuba ageza kuba mukurikira? Ati ndekereza ko ubutumwa bwa mbere buraba ari ugushimira abaturage ko kuba bari kumvira umuhamagaro wo kubahamagara ngo baze bajye mu gice cya gatatu cy'imyigaragambyo. Icya kabiri ndekereza ko ni ukuza gusaba abaturage ko barushaho kwihangana, kubera ko igiciro cy'imyigaragambyo n'uburemere bwayo kiraremereye kurushaho. Noneho abaturage bumve ko ibyo bitambo ni ibitambo bikenewe ariko biryana. Umunyamakuru Sofia Mukwena ati uyu munsi Sadeke byitezo kiri bugira inama y'igitaraganya yiga ku bibazo bya Mozambique.
ati se mwebwe baraguhamagaye niba bataraguhamagaye urabitekereza iki Mayor Manuel ati nari ikibazo kiri kubera ko Sadeki iri iki kinyamara kandi iki ni ikibazo nanone gihuza ama guverinoma urabona ko batiteguye kudutega amatwi ngo batwumve bumve ibibazo byacu njewe ndekereza ko ndanabisaba n'inginga bumve ko ndi kubisaba n'inginga bakagombye kuba bari guhamagara umuntu umwe uwo mu gice cy'abatavuga rumwe na leta cyangwa se n'undi uwo rwose bahitamo ariko bagamuhamagara muri iyo nama ndetse nabo ku ruhande rw'abanyamadini kuko ubu ngubu aba bishop bari gukora cyane kugira ngo barebe ko bagerageza kumvikanisha impande zombi ndirundekereza ko umuntu utari ku ruhande rwa guverinoma nibura ari buhamagarwe kandi bamutega amatwi kubera ko aba bayobozi bo muri SADC mbafite mu icyizere nka perezida mushya wa Botswana nka perezida wa Malawi nka perezida wa Zambia abandi nabo nawe wabatekereza harimo nabishuti zanjye n'angora mbumba wo muri Namibia ntabwo niteze byinshi byava muri NPR ntabwo niteze byinshi byava muri chama cha mapinduzi ntabwo niteze byinshi byava muri Afrika y'epfo ntabwo mbyiteze ariko nibura nakiteze ko president Ramaphosa yakagombye gufata ubutegetsi kubera ko twa Afrika y'epfo cyane ariko jyeho nari mperutse kumva igitekerezo cyari cyatanzwe na president Mbeki mu gihe ANC yari yahuye iri kuganira ku byayo ku rwego rw'abakomiseri ariko nashimishijwe n'ijambo ryavuzwe na Mbeki nkatekereza ko rero nuko na Ramaphosa nawe niba yahamagaje inama ntekereza ko ibitarasubijwe byaza guterwa amatwi niba umuntu yaratsinze amatora abo yatsinze nabo barahari ese umuntu afite uburenganzira bwo kwigaragambya noneho abo yatsinze bo ntabwo bafite uburenganzira bwo kujya mu kazi mu gihe bumva ko bagomba gukomeza akazi kabo ubwo nabo n'uburenganzira bwabo bugomba kubahirizwa kuko bavuga bati twagutoye yego aricyo navuze mu matora y'ubwashize Beira bo baravuze bati twebwe tutabatoye nidushyira mu mwigaragambya yanyu turajya ku kazi mugende mutora aho muhise mu mwigaragambya abandi turakora muvandimwe Beira imyigaragambya yabeye ahantu mu gace kegereye hirya kuri poti munsi y'ikiraro abantu bari bahari bari bakicana mu myigaragambyo abandi bantu bose bari bitabiriye akazi kabo ka buri munsi abacuruza abakora ibintu byose bitandukanye yego bo nakubwiye ko hari indi province yitwa Shimoyo naho polisi yarababwiye ati bamukeneye kwigaragambya mudukurikire mu bigaragambye mwangiza ibintu by'abantu yego navuze mu kiganiro ko njye ngo twaganiraga n'abantu turi gusesengura ibiri kuba muri iyo myigaragambyo njye nabivuze nshingiye kuri video zavaga Maputo bohereza mu bayobozi b'abapolisi n'abategetsi ba Beira niba umuntu ahamagarira urubyiruko gukora imyigaragambyo akarusaho gukora imyigaragambyo ruri mu kindi wari mu kindi gihugu ibintu umuntu adashaka gushyiramo akaboko ke kuki wowe ushaka kubigushyiramo ukabyemera kandi ukemera kubikora ni ukuvuga ngo no mu Rwanda twagiye tugira ibibazo kubera abantu bamwe bize biyite incabwenge mu nyungu zabo za politiki zitadufitiye inyungu bashutse urubyiruko rwagenda rutemagura abantu muvandimwe ntabwo bisobanutse uburyo abantu bahungiye mu rusengero muri kiliziya 300,400 bibereyeyo babahunze babarekeye ibyo bituranye mushaka n'ubutegetsi n'imitungo yabo urubyiruko rwikore n'interahamwe bagende basanga abantu muri za kiliziya babiciremo But where do you go that there is no politics? which We have a very strong system because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. A la moindre escaramouche. Numvise ko dukurikire mu makuru ibyegeranyo n'isesengura uri longa na siasa
ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro nanone tubageza aho twitwa Longa na Siasa. Reka twongera turebe muri Mozambique, igihugu kiri mu majyepfo ya Afurika, igihugu kiri mu muryango w'ubukungu bw'ibihugu byibumbiye mu muryango nyine wa Afurika ya Majyepfo ikitwa SADC. Igihugu gifitanye umubano n'u Rwanda mu masezerano yihariye, harimo n'amasezerano mu byo gucunga umutekano amwe yitwa bilateral agreement. Iki gihugu kimaze iminsi mwimyigaragambye ituruka kuva ku itariki 9 z'ukwezi kwa cumi ubwo habaga amatora rusange y'umukuru w'igihugu, hanyuma havamo uwo ku ruhande rw'ishyaka ryitwa PEDEMOS yitwa Venancio Mondlane, avuga ko atanyuzwe n'ibyavuye mu matora kuko we yakompreniga, yavuga ko atanyuzwe n'ibyavuyemo, avuga ko we yatsinze ku kigero cya 53 ariko bake babe bo muri Frelimo bakamwiba, bari barimo ubwo ku ruhembe hari harimo Daniel Chapo bari bahanganye. Kuva icyo gihe imyigaragambye yarakomeje, ndagira ngo twongere tugaruke kuri aya makuru aho muri iki cyumweru gishize Venancio Mondlane yari ari guhamagara, akikora akoresheje imbuga nkoranyambaga, ari guhamagara urubyiruko ngo basure mu mihanda bigaragambye, ati muvuze amasafuriya mukomange, mufate imyuko n'ibimamuye mukomange ku masahani n'ibiyiko n'ibiki, ati noneho dukora imyigaragambyo y'amahoro igamije gushyira igitutu ku butegetsi bwa Frelimo bemere gutanga ubutegetsi. Reka twakire umunyarwanda Jacques ukorera Maputo. Jacques miriweho? Ndiwe neza. Ni amahoro? Ni amahoro mwebwe. Natwe turakomeye. Jacques, reka tugushime ko ubonye umwanya wo kuganira na Longa na Siasa. Turifuza kutubwira impumeko ya Maputo. Maputo bimeze gute? Maputo mu by'ukuri urebye nk'uko nageze mbivugaho ku kiganiro nageze nganiraho na mwene data Karim Jabo. Yego. Bigitangira uko byari bimeze n'ubungubu hari icyahindutse kinini. Yego. Kimwe mu bintu byahindutse ni uko imyigaragambyo uko yari imeze siko ikimeze. Yego. Uko yangizaga ibikorwa by'abantu byo kugomora amaduka cyane cyane ay'Abanyarwanda, nubwo hari n'ay'abandi bantu yabomorwaga, ntabwo bikiri kuba nk'uko byari bimeze icyo gihe. Ni amakuru mfite. Yego. Kuko ntabwo mvugana n'abantu bose kugira ngo mbe namenye uwangirijwe iduka cyangwa utari yangije. Ariko harimo n'ibintu ugenda mu mujyi wubamo. Ya umujyi ubamo nk'umuntu utembera, ntabwo njye ubundi ari wamwe narabivuze n'ubundi ngembarizwe ku butaka bwa South Africa. Yego. N'ibyangombwa njye nkoresha ni pasiporo ya South Africa. Yego. Ngo nkagenda nk'umuntu mu buryo bwa business import export bwambukiranya imipaka. Yego. Ubwo rero mu kiganiro cy'ubwashize ngewe nari naganiriye na Karim Jabo byatangiye njye nibereye Beira. Ariko mbere y'uko dusubira inyuma reka tuvuga no kuri ibi by'i Maputo, kuko nyuma y'uko nari ndi Beira naje kuzamuka nzi Maputo. Yego. Beira naho ni muri Mozambique. Muri Mozambique. Yego. Province yitwa Beira. Yego. Ifite icyambu kinini gikomeye gishobora kuba ari cya gatatu cyangwa cya kabiri mu byambu binini cy'igihugu gifite. Yego. Binyuraho amato yambukiranya imigabane itandukanye. Yego. Ipakira ibicuruzwa by'Abanyafurika n'ibijya kuri iyo migabane ya Aziya n'i Burayi no muri Amerika n'ahantu. Yego. Mu gihe rero nari ndi Maputo, nafashe umwanya wo umunsi wo kuwa gatandatu tujya kureba umupira. Yego. Hari umupira wagombaga guhuza ikipe ya Mozambique n'ikipe ya Mali. Yego. Mu by'ukuri nagendera imipira itandukanye muri kino gihugu, mu gihe nabaga mpari hari nk'igihe Rayon Sports yageze iza gukina Mozambique, mva South Africa nje gusura Rayon Sports no muri gahunda zanjye z'akazi, kuko nde n'ubundi mba mu Rwanda nafanaga Rayon. Yego. Uko byajyaga bigenda wabonaga hari nk'ikinyuranyo, kuko abantu ntabwo baje ari benshi, hari nka 2/3 ku kibuga cy'umupira. Yego. Navuga ko nk'abantu bakuze ntabwo bitabiriye cyane uwo mupira, urebye abari mu kigero cyo hagati y'imyaka nka 50 kujyana hejuru, ntabwo baje ari benshi, bari bake cyane bishoboka. Yego. Urebye ikigero cy'abakobwa b'urubyiruko wasangaga buzuye stade benshi, hari bake cyane, kubera ko uyu muyobozi wo muri opozisiyo Denasi yari yatangaje ko hari buze kuba imyigaragambyo no ku uwo munsi nimugoroba. Yego. Ubwo rero abantu bamwe bari bagize ubwoba, hari hari abantu bo mu rubyiruko n'abantu badashaje cyane bakiri bato, ngo umupira uratangiye uraba umupira uza ku minota 19
umukinnyi ukina karindwi wo muri Mali wambara nomero 8 abasha kubatsinda igitego. Kuki ku ruhande rwa Mali kapiteni nabonaga yambaye umuhungu njya mbona mu ikipe ya Tottenham. Yego. Wambara 10 ukina ku 10. Umupira waje kurangira ari igitego kimwe ku busa, ariko mu gice cya kabiri ikipe ya Mozambique yakoze uko ishoboye ngo ibashe kwishyura igerageza uburyo bwinshi, ariko imipira yakinjira mu izamu umuzamu wa Mali ababera ibamba. Nabonaga ari umuzamu usa n'uri yajya gufatira yanga yo muri Tanzania. Yego. Navuga ko ari we warwanye ku ikipe ya Mali mu by'ukuri kugira ngo ibashe kwikora imbere y'ikipe ya Mozambique mu gice cya kabiri. Mozambique yarebye mu izamu inshuro zirenga 5 ariko nta gitego cyinjiye. Ndagira ngo utudomere urutoki ko situation ku myigaragambyo ibinyamakuru biratubwira ko hari abapfa, hari abashimutwa, baratubwira ko urubyiruko ruracyajya mu myigaragambyo, amaduka aracyasahurwa. Nicyo mushikaga gukomeza mu gusobanurira neza kurushaho cyaho ngaho ibuga mu mupira usigaje 5 ngurangire. Yego. Wa mukinnyi nakubwiye ukina muri Tottenham yashyamiranye n'abakinnyi ba Mozambique mu rubuga rw'amahina. Biba ngombwa ko banamuhana ikarita, abafana ba Mozambique barababaza batangira no gutukana. Mu mwanya abantu twa twegeranye batubwira ko abafana ba Mozambique bamwe bavuze ko ngo mu mwanya bahita batangira kujya gufunga imihanda mu kwigaragambya. Yego. Bo twasohotse dutaha twihuse byihuse mu rwego rwo guhunganya ibikorwa mu twumvaga ruri guhisa, kandi rwaje kubaho ku buryo mu masaha yo hagati ya 2 n'igice uvuye ku kibuga cy'indege uri mu muhanda dutaha uhereye aho bita mu bice byitwa za Matora n'ahandi. Yego. Batangiye kugenda bajugunya barunda amabuye mu muhanda batwika amapine. Hari na video nakoherereje y'uburyo nyuma ya 3 n'igice byaje kugenda hafi y'ahantu hari torogeti abantu baca imodoka zikishyura amafaranga kugira zihatambuke zinjira mu mujyi cyangwa zisohoka mu mujyi. Yego. Aho hantu bahakoreye ibikorwa byinshi by'urugomo, bakamenagura amamodoka, hari insoresore zifite amahiri, amabuye, zikamenagura amamodoka y'abantu bahatambutse, ku buryo mfite amakuru ko hari n'abantu b'inshuti zanjye 2 imodoka zabo naho bazihameneye. Umwe yari yagiye ku mupira, undi yari yiviriye mu bucuruzi b'Abanyarwanda nabo imodoka zabo barazihameneye. Yego. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri njyewe uburyo mbona mu imyigaragambyo irimo isura ijya kumera nk'iyo mu Rwanda mu gihe cy'interahamwe, amusore kukubwira gutyo kubera ko ntushobora gutekereza n'ubwo uri kwigaragambya uvuga ko warenganijwe ngo ufate imodoka y'umuntu urimo ataha cyangwa agenda uyikubita ari amahiri, wabonye bari gukubita amahiri nk'iyo modoka egizampu, hashobora kuba hari n'umubyeyi uteruye umwana. Yego. Kandi uruhu rw'umwana ni uruhu rworoha, ibirahure bimuguyeho biramwangiza amaso, byamukomeretsa. Nicyo gihe wagikubita umuntu w'umubyeyi kuko ntuzi ikirimo imbere, wenda imodoka iba ifite ibirahure bya fime. Noneho ukibaza uru rubyiruko rufite uburenganzira bwo kwigaragambya ruvuga ko rwibwa amajwi, noneho rukavuga ko rwatsinze ishyaka ryari riri ku butegetsi, noneho iryo shyaka naryo rikagaragaza ko ryatsinze. Dusipoze ko njye nemeza ko ishyaka ryatsinze ishingiye ku byo nabonye nk'umuntu wari uri Beira aho batoreye. Wemeza ko ishyaka ryatsinze? Yes, nshingiye ku byo nabonye mu ntara ya Beira nari ndimo. Wabonaga bimeze bite? Nta kibazo gihari, abantu benshi bari bari no mu ishyaka rya Frelimo bamaraga gutora ukabona bari guhagararana nk'abantu bafite gahunda yo kubajya no gusangira. Yego. Kuko njye n'umuntu twari twajyanye yari umuntu w'umuyobozi, yari kumwe na bagenzi be n'abantu bo muri famiye n'inshuti, nyuma bamaze gutora baraganiraga kandi bavuganaga no mu Cyongereza kuko njye nta gipolitike numva nk'umuntu nandi twari kumwe n'inshuti ze ariko baprezanta bavuga bati turatoye dutahe tujye kugurira agacupa, mfite n'umushyitsi w'inshuti yanjye waje n'ahangaha mu Rubeyira tumugure fanta tuyisangire, ntanywa n'inzoga tubyina akanyama. Ukabona abantu cyane cyane bo muri Frelimo bamaraga gutora ugasanga bari mu matsinda nk'abantu bagiye gusangira bishimira ko batoye. Yego. Ntawatekerezaga ko haza gukurikiraho biriya bintu byakurikiye. Noneho njye ibyo navuze no mu kiganiro cy'ubwashyize ndavuga nti ese dukoresha ubwenge bwacu nk'abantu bakuru, dukoresha inyurabwenge. Niba umuntu yaratsinze amatora, abo yatsinze nabo barahari, ese uwo muntu afite uburenganzira
bwo kwigaragambya noneho abo yatsinze bo ntabwo bafite uburenganzira bwo kujya mu kazi mu gihe bumva ko bagomba gukomeza akazi kabo ubwo nabo n'uburenganzira bwabo bugomba kubahirizwa kuko bavuga bati ntitwagutoye aricyo navuze mu matora y'ubwashize Beira bo baravuze bati twebwe tutabatoye nidushyira mu myigaragambyo yanyu turajya ku kazi mugende mutora aho muhise mu myigaragambyo abandi turakora muvandimwe Beira imyigaragambyo yabeye ahantu mu gace kegereye hirya kuri poti munsi y'ikiraro abantu bari bahari bari bake cyane mu iyo myigaragambyo abandi bantu bose bari bitabiriye akazi kabo ka buri munsi abacuruza abakora ibintu byose bitandukanye yego bo nakubwiye ko hari indi province yitwa Shimoyo naho polisi yarababwiye ati nibamukeneye kwigaragambya mudukurikire mu igaragambye mwangiza ibintu by'abantu yego navuze mu kiganiro ko njye ngo twaganiraga n'abantu turi gusesengura ibiri kuba muri iyo myigaragambyo njye nabivuze nshingiye kuri videwo zavaga imaputo bohereza mu bayobozi b'abapolisi n'abategetsi ba Beira bababwira bati mube piyafuru mwite ku maduka y'abanyarwanda kuko n'amaduka yangiritse hano menshi ni ay'abanyarwanda kandi amakuru dufite amenshi ni ay'abantu ngo bari muri diaspora njyewe rero mu by'ukuri nta nama nigeze nkorana n'abayobozi ba diaspora bo muri Mozambique cyangwa ubuyobozi bwa ambasade kuko njyewe nari ndi Beira sinari ndi ni Maputo icyo nkivugiye iki ni uko bita Kazigaba yagiye gukora ikiganiro ni umunyarwanda wakoraga aho ngaho ngo mu bintu birebana ngo n'abahesha b'inkiko urumva ni umuntu wize amategeko yatanze ikiganiro njye uko nakibonye nabonye harimo ikintu cyitwa gukwepa itegeko mu biganiro yavuze mbona harimo n'ikintu cyita gushinja umuntu ibintu wowe utahagazeho kugira ngo umuhimbire icyaha yashinjaga ko ngo njyewe ngo nakoranye inama ngo na diaspora ngo na ambasade ngo turi gusesengura ngo twanzura ko ngo mwiyo myigaragambyo ngo harimo ngo aba n'aba nari nagiye mvugaho twebwe twavugaga dushingiye kuri videwo zavaga imaputo zibiri kwangizwa nyuma ubuyobozi bwa polisi ya Maputo buri kugira inama ubuyobozi bwa polisi zo mu zindi province nicyo zigomba gukora turi kumwe yego noneho nkanashingira ko mucyo twanavugaga tuvuga tuti n'abanyarwanda bashobora kujyamo bakabyivangamo kubera inzangano ziri hagati yabo ubwabo bamwe banga abandi cyangwa batifuriza abandi iterambere n'amashyari mu bantu abaho nshingiye ko njyewe nari mpafite iduka abantu bakaritwika ku bw'akagambane kandi harimo abantu b'inshuti zanjye bo muri Afurika epfo babigize nk'uruhare harimo akaboko kabyo ibintu nagaragaje ngereka inzego za South Africa ngereka inzego za Mozambique ngereka n'izindi nzego muvandimwe ndagira ngo nkubwire ko ntabwo byemewe gufata inyandiko z'abantu ngo uzishyire hanze z'abanyamategeko utabisabiye uburenganzira mfite inyandiko umunyamategeko wanjye yandikiye abapasiteri b'abanyarwanda baba Mozambique abasaba guhamagaza abapasiteri b'abanyarwanda baba South Africa n'ababa Malawi bumve ikibazo cyanjye kuko ndi umunyarwanda kandi ayo macece twese twitirirwa dusengeramo nayitwa ko turi abapantekote kugeza ubu ntabwo abo banyarwanda bigeze bagira ubushake bwo kwemera ko ibyo biganiro byabaho ngo dukemure ibibazo dutanga wenda raporo yewe ndakubwiza ukuri harimo n'umupasiteri umwe wabagiriye inama w'umunyarwanda wahari Maputo aravuga ati ibintu birimo gutwika iduka ry'umuntu hakabamo kubura k'umuntu mureke twicara ntidukine n'ibi bintu dukemure ikibazo kiri iduka noneho turebe ukuri aho kuri noneho umuntu wabuze we tubiharire leta kuko bireba inzego za polisi zigomeza iperereza bashakisha uyu muntu njyewe nyuma yaho ntangiye ikiganiro abantu bagiye bakwiza inkuru ngo umuntu ngo yagiye ngo mu yindi province ngo niho akorera ngo yanacikanye abantu amafaranga ibintu nk'ibyo ngibyo sinabihakana ko adashobora gucikana amafaranga y'abantu kuko ni umuntu ngo njyewe nasabye abo bantu umuntu umwe muri famiye kuko nari naramusabiye akazi mu bantu b'inshuti zanjye tuvuka hamwe b'abasore b'urubyiruko ariko ni abagabo bamumpera akazi mu iduka nyuma twajyanye muri iyo province bavugaga arimo tujya gushakisha umuntu nawe twabonye twagarutse ejo kugira ngo ejo hatagira abantu bakurikiranwa nk'umutwe w'umuntu bavuga ngo njye ndi kubagambana cyangwa ndi kubabeshya arashaka kubicisha twagiye mu ntara twagiye muri province ya Nyambani tumarayo iminsi tujya mu mujyi waho bita Mashishi n'uwo mujyi
nta kibazo cy'imyigaragambyo gihari haba ku manywa haba na nijoro imijyi yose twagiye ducamo nta myigaragambyo ihari turi kumwe yego ndakumva ikibazo cy'imyigaragambyo ikubiye mu rugomo iri kubera hano Maputo kandi nimushoza neza abantu wenda intambara bataye mu z'ubwenge twese twari turiho wenda tukiri bato ariko n'abakuru barakari akenshi imvururu ibikorwa by'urugomo bikorwa n'urubyiruko rushukwa n'abantu bakuru bitwa ko bizi bakarushora mu bibazo nyuma bagahura n'ingaruka badashobora kwirengera muvandimwe ubu abantu bari gupfa ni abantu bakiri batoya bakwiriye kuzagirira igihugu akamaro bari kujya mu myigaragambyo noneho bari kujya mu myigaragambyo jenasi basaba ko bajya mu myigaragambyo ntari mu gihugu ari hanze bavuga ko yagiye mu kindi gihugu njye mbere numvaga yuko kigiye ibintu by'imvururu yari mu ambasade y'igihugu gikomeye ntavuze izina nyuma ngo aza kukivamo ngo yegera ngo bajya muri South Africa nyuma yo kujya South Africa aho yagiye simpazi naho hari simpazi nibyo bya South Africa niba hari cyangwa adahari ntabyo nzi kuko sindamubona sinanavugana nawe ariko noneho niba umuntu ahamagarira urubyiruko gukora imyigaragambyo akarusaho gukora imyigaragambyo wari mu kindi gihugu ibintu umuntu adashaka gushyiramo akaboko ke kuki wowe ushaka kubigushyiramo ukabyemera kandi ukemera kubikora ni ukuvuga ngo no mu Rwanda twagiye tugira ibibazo kubera abantu bamwe bize biyita incabwenge mu nyungu zabo za politiki zitadufitiye inyungu bashutse urubyiruko ruragenda rutemagura abantu muvandimwe ntabwo bisobanutse uburyo abantu bahungiye mu rusengero muri kiliziya 340 bibereye babahunze babarekeye ibyo biturage mushaka n'ubutegetsi n'imitungo yabo urubyiruko rwikore n'interahamwe bagende basanga abantu muri za kiliziya babiciremo noneho abantu bavuga ngo nta bategetsi gusa baba bari gutegeka iki mu by'ukuri urubyiruko ruri hano rukeneye kuganirizwa njyewe n'inshuti zanjye tuganira ndababwira nti bantu b'imana turi inshuti muri abanyagihugu mugira inama mwebwe bagenzi banyu kuko bamwe mwarize murajijutse ibi bintu muri kujyamo ntuzashiduka nyuma bibangiriye sivi bagushyire ku rutonde rw'umuntu wakoze ibikorwa by'urugomo nyuma se usange muri investigation that ikoze urafunzwe ukatiye imyaka 2-5-10 iyo wakwiriye kuyikora mu buzima bwawe bwo hanze ukiteza imbere cyangwa se ukanatekereza ikintu cyatuma utera imbere none ushobora kuba ukennye ejo ugatera imbere bitewe n'ibitekerezo n'abo mugendana ariko ugendana n'abantu bafite ibitekerezo bibi birimo ubugome urwangano amacakubiri ubwicanyi bene ibyo muvandimwe Jonathani abantu bo mu rubyiruko rwa wayi kumanuka gusubira hasi dukwiye gushyira hamwe tukabyanga nta muntu ukwiye kutuzanamo ibintu by'inzangano z'amoko nta muntu ukwiye kutuzanamo inzangano z'amacakubiri y'ibiturere nta muntu ukwiye kutuzanamo amacakubiri y'ibihugu ubu mba South Africa nkoresha pasiporo ya South Africa ahavuka sibyo none se urambwira ko nanga umu South Africa kubera iki kandi igihugu nkibamo ngakoresha na pasiporo y'igihugu cyabo ubu mu Rwanda ni urugero hari abantu buzuye mu nkambi barimo b'impunzi hari abantu barab'impunzi kubera iki ku mugabane wabo ni gute umuntu aba impunzi ku mugabane wabo keretse iyo mipaka ifitiye abandi inyungu se mbwira wowe umupaka uriho inyungu gufitiye ari uwuhe Jonathani uzi hano Mozambique ndakubwiza ukuri ngenda muri bihugu bya Sadek ngenda Zambia ngenda Zimbabwe ngenda muri Angola ngenda Namibia nagiye mba South Africa nagiye Swaziland naje Mozambique nagiye Malawi na Koreta yego nakoze business bawo mu Rwanda mvana ibintu muri Kenya mbivana n'i Burundi za Cotegis nta muntu utekereza neza ushobora kugendera ku bintu birebana n'ivangu ibyo ari byo byose dukwiye kurireka tukabana nk'abavandimwe b'abanyafurika turi umuntu umwe hano uzahasanga umuntu musa atitwa umuhutu uzahasanga umuntu musa atitwa umututsi uzahasanga umuntu usa n'umutwa atitwa umutwa sibyo yego ibi bintu ni ibintu byo kugira ngo abantu bakomeze baryane bicane buri muntu wese nakora ibyo ashoboye mu bwenge bwe n'ubushobozi bwe dutere imbere ikintu dukeneye n'umutekano ikintu dukeneye ni ukwishyura imisoro igateza imbere mu mugabane wacu abazungu b'inshuti zanjye tujya tuganira rimwe na rimwe bakaduseka mu minsi yashize nari ndi kuganira n'abazungu b'inshuti zanjye barambwira bati bravo perezida wo muri Congo ibintu bituma turi kurwanya ibintu by'uko ingabo zacu zijya muri Congo za South Africa zikarwana turi kubyangira ni iki
abo bantu kubavuga ko babakateho imipaka kucyatemera ngo imiryango mpuzamahanga ihuriweho ikore investigation irebe koko niba uwo mupaka warakaswe hakaba hari abantu bavuga icyo kirimo iki kinyarwanda urumva ati kindi ati none se ubu wafata abakongomani bose bari muri Amerika n'Uburayi n'ahandi akabambura imitungo yose bafite akabagarura muri Congo yabyemera noneho bagafata ziriya mpunzi zose atemera zikajya muri iyo mitungo zikajya no muri ibyo bihugu b'abakongomani babaga barimo icyo ni ikintu cyumvikana n'ubwiye nti icyo ugiye muri wone ukakivuga wenda wowe kubera ko uri umuzungu cyagira ijambo njye nkivuze nk'umwirabura nta n'uwacyumva sinama kandi agera no muri wone n'ubwo bushobozi ntabwo mfite ibi ngibi bivugiye iki kugira ngo urubyiruko aho ruri muri Afurika rwitwa ko dukomoka mu Rwanda dukwiye kwanga ivangurira iryo ryose jamatani yego yego none jacke tugarutse ku kijyanye na situation y'imyigaragambyo muri Mozambique ibinyamakuru birimo The East African ubisomye barakubwira ko ibihugu bituranye bya Mozambique birimo Malawi birimo Afrika y'Epfo birimo Zambia baratubwira ko ibi bihugu abacuruzi by'umwihariko ngo bafite ingorane zo gukura ibicuruzwa mu byambu bya Mozambique babizana mu bihugu byabo ibyo nibya bivuze ko mu byukuri Mozambique yabikiri kuba mw'imidugararo ya politike ituma n'urya n'uruza rw'ibicuruzwa rutagenda ni Jonathan aba bakuru b'ibihugu yego nibo bakwiye gufata umwanzuro bakavuga ati enough is enough yego sibyo yego niba umuntu yaratsinze naga n'inkiko agaragaza ibimenyetso inkiko zikora ibyabyo niba avuga ko inkiko zimurenganyije azajuririra mu rukiko nyafurika rurahari turi kumwe niba umurenganya ajya mu rukiko mpuzamahanga turi kumwe ariko nareke gushora urubyiruko mu byaha Jonathan reba buriya buhiri nibyo ndi kukubwira umuntu yakubise imodoka uko bungana ukubise buriya buhiri imodoka irimo umuntu w'umubyeyi uteruye umwana w'umwana agapfa uwo mwana azishyuraga uru rubyiruko ruri gupfa ruzishyurwa n'abandi niba ababyeyi babo muri urubyiruko harimo abana bigaga baratakaje amafaranga ngo abana bige baziteze imbere uyu mwana akaba apfuye ari n'umuhanga mu ishuri arimo myigaragambyo azize iki kandi mu by'ukuri polisi ni urwego dukwiye kubaha kuko kwigaragambya biri mu burenganzira buteganijwe n'itegeko nshinga rya Mozambique mu gihe ibintu bitagenze neza kubera icyo ahubwo abo babica kandi abaturage bari kwirigaragambya mu burenganzira bwabo nyereka mu itegeko nshinga rya Mozambique aho ryemerera umuntu kwigaragambya yangiza ibikorwa remezo yangiza imitungo y'abantu yangiza n'iby'abantu bigendera mu muhanda isilamu dukwikubisa ubuhiri irimo umuntu utari no Mozambique no umuhoye iki kw'ibya Mozambique atabizi nta na wahuriye nacyo noneho ikibazo ni uko bigaragambya bari gukora urugomo nicyo cya mbere gikomeye Jonathan ibi bintu ni bibi ngenda bikubwira mu by'ukuri ni bibi bifite ingaruka ku buzima bw'abari kubikora bifite n'ingaruka ku buzima bw'igihugu sinko mu gihugu cya Mozambique ari bitagenda neza mu by'ukuri birahari turi kumwe yego hari ibyo tubona natwe nk'abanyamahanga wenda tuba tuhagenda bakavuga ati akangaka muri Mozambique ntabwo ari keza kuko South Africa ntigakoreshwa cyangwa mu Rwanda cyangwa n'ahandi sibyo yego ariko se wambwira itegeko riha umusevire gukubita umupolisi ibuye cyangwa kumutera ubuhiri kumutera icyuma cyangwa gukoresha ikindi kintu kindi umupolisi abereho gushinga umutekano wawe wowe ubwawe noneho arakubwira ati iki kintu ntabwo cyemewe n'amategeko uri kugikora nabi sibyo aho akacyumvisha umuteye ibuye umupolisi afashe umwanzuro w'uko akurasa kuko ibuye uri kumutera ushobora no kuritera umwana cyangwa undi muntu kuko akubona nk'umuntu uri gukora ibikorwa by'urugomo uwo mupolisi ikosa akoze ni irihe cyangwa icyakoze ni iki none amaduka y'abanyarwanda iyo bavuze ngo barasahurwa amaduka y'abanyarwanda nuko asahurwa bigambiriwe abanyamozambike baravuga bati ni musahura abanyarwanda cyangwa basahurwa nk'uko n'abamozambika no basahurwa bo ndagira ngo nkubwire Jonathan ndakumva subira kuri cya kintu nakubwiye ko abantu bafite ibikorwa bimeze nk'iby'interahamwe yeah. abasirikare bo muri leta ya Habyarimana bari bafite imbunda yego yeah. iyo bafata umwanzuro wo kugenda bakarasa abantu bari bari kujya kwica abantu kuri kiliziya bakarasa abantu bari bari gusahura amaduka y'abantu ibibazo u Rwanda rwanyuzemo byari kuba ya so noneho rero uyu munsi wa none niba Mozambique ishobora kuvuga iti oh
dufite information ko mu Rwanda byagenze gutya cyangwa muri South Africa byagenze gutya. Polisi yafashe umwanzuro irasaba ari gukora ibintu kuko byashyiraga igihugu mu kaga, birinda n'abandi bantu kubyishoramo. Iyo polisi wayigaye cyangwa wayishima. Ndagira ngo nkubwize kuri Jonathani, nge nari nzi ubwenge mfite imyaka 11 mu Rwanda. Yego. Nubikenera nzaguha proof. Nabuze babyara banjye batabarika, mbura abagabo ba Mwasenge, abantu bari inshuti zo mu rugo turi kumwe. Yego. Natwe ubwacu mu rugo baratubwiraga ngo reka turangize inzoka nyanzoka, tuzarosa Habyarimana ibirumira habiri n'iwanyu murimo. Iswa fasha abantu gucika kubajyana kwa padri kwihishayo, abo twasanze mu rugo turabazi, yarabahakuye tutabishe, ibintu nk'ibyo ngibyo ndi kukubwira. Ni ukuvuga ngo batangira babanje kugenda basenya amaduka y'abantu. Icyo tucyumvikaneho neza ni ikintu cyabaye kitari cyo guhishwa. Yeah. Barabanje bagenda bajya kubomora nijoro amaduka, bitwikiriye ijoro abakabomora amaduka y'abacuruzi bitwa ko warongoye umututsi, uri umututsi cyangwa uri inshuti nabo, uri uwo mu ishyaka ritavuganwa n'ubutegetsi. Ayo maduka niyo yabanjwe n'abacuruzi n'abategetsi bigenduka. Abantu barabirebera n'inzego z'umutekano zifite imbunda zirabireka biraba. Ntabwo ibyo bintu mu by'ukuri abantu bavuga ngo ntibabireke ngo zoke ngo kubera ko ngo bemerewe gukora imyigaragambyo. None uyu muntu asize imyigaragambyo nijoro, urumva icyo kintu? Yego. We Venancio asizeho gahunda y'uko imyigaragambyo izajya itangira saa tatu z'ijoro kugera saa yine, ubwo bizahabera bizamenyekana bite? Noneho kugira ngo binagore polisi mu kintu kirebana n'umutekano kuko ni ibya nijoro. Ubundi se kubera icyo ari kubategeka gukora imyigaragambyo nijoro mu mbwirwaruhame y'ejo bundi mperuka gukurikira, yarari kuvuga ngo ni hagati ya saa cyenda na saa kumi, kubera icyo ari gutegeka abantu gukora imyigaragambyo muri ayo masaha? Ibyo nibyo ndi kukubwira, nti bifite ikindi kintu kibyihishe inyuma. Abantu bize ibya politiki, imiyoborere, iby'amategeko n'ubutegetsi bakwiye kwigaho bakabishishoza bakabishakira igisubizo. Yeah. Inshuti za Mozambique n'abandi. Yego. Nge nicyo nakubwiye muvandimwe, sindi umunyepolitiki. Yego. Umucuruzi aba n'umusenga Imana. Yego. Ndakubwiye ngo netiwake iri gucika, netiwake icitsemo ukuntu. Ni umuntu wari umpamagariyemo, arindi kukubwira nti yego, y'ibintu bitameze neza abantu bakunda amahoro bifuza kubijya kuri table bagasasa inzobe bakavugisha ukuri. Yeah. Sibyo? Yeah. Muri kwa kuri niwe waboneka solution ishobora gufasha impande zombi. Yego. Yeah. Nk'ubu nakubwiye nti abantu benshi twavuye mu Rwanda nyuma n'urugero ya 94 tukaza muri bino bihugu. Yeah. Hari abaje bahunga, hari abaje guhaha, baratandukanye. Yeah. Nge nshobora kugirana ikibazo nawe Jonathan, uri umuntu umwe ufite imbaraga muri leta, nkabona ko ndashoboye guhangana nawe nkigendera. Yeah. Icyo gihe nahunze umuntu umwe, ntabwo nahunze igihugu. Ningera hanze nshobora kugera ubuyobozi bwa ambasade nkabwira nti ngiye nagiranye ikibazo n'umuntu kanaka, nicyo cyatumye mva mu Rwanda, nta kindi kibazo mfitanye n'igihugu cyanjye. Uwo muntu ni uburenganzira bwe bwo kuba yabana abonye hameze neza cyangwa mu kindi gihugu akakomereza business. Yeah. Kuki ushaka kumushyira mu bitugu by'ibintu byawe? Icya kabiri, hari abantu bahunze 94 babona abandi bagiye nabo barabakurikira. Uwo muntu ntashaka kugirana ibibazo n'u Rwanda n'urugero. Kuki wumva ko wowe wagiranye ibibazo na leta ushaka ko agendera mu bitugu byawe no mu gushaka kwawe? Hari umwe waje aje kwihahiraza mu rwego rwemewe n'amategeko, ni umushoramari, arinvesta, leta iramwemerera imuha ibyangombwa ari kwikorera ibintu bye. Kuki wowe niba uri gutegura ibintu byawe ushaka ko agendera mu bitugu by'umuntu wawe? Jonathan, ndakubwiza ukuri ko ibintu nasubiramo, hano hanze dufite amashyaka abiri arimo abantu bamwe nabo b'abanyarugomo, abantu bo mu ishyaka rya FDR n'abantu bo mu ishyaka rya RNC. Ni imitwe bamwe bayita imitwe ya politiki bamwe amashyaka. Yes, bamwe muri bo ni abanyarugomo, ni abantu wumva ko utari kumwe nabo mu bintu byabo cyangwa ibitekerezo byabo ntukwiye kubaho. Ariko FDR batubwira ko iba muri Congo, icyo ukora ngo utere imbere. FDR batubwira ko iba muri Congo, RNC bakatubwira ko bamwe mu bamambure bayo bari muri Afurika y'Epfo. None se
niba umuntu afatirwa mu Burayi akaburana ibirebana n'icyaha cyo gukorana na FDLR, uwo muntu aba muri Congo cyangwa ari Burayi. N'ahandi hose barahari, ni uburenganzira bwabo, ngiye simbi babujije rwose. Ariko niba nkubwiye ko ngenda ashaka kuza mu nama zanyu, wingendaho bijya bibaho mu Banyarwanda. Nari nzi ko nanakikubaza, wigeze kutubwira ngo bari bari gushishikariza kujya kwangiza iby'Abanyarwanda, iby'amaduka y'Abanyarwanda ari muri Mozambique, ariko baba muri diaspora. Nari nagize amatsiko ndavuga ndetse hari abandi Banyarwanda baba hanze batabarizwa muri icyo gice cya diaspora. Ngo hari Abanyarwanda bari hanze bataba mu gice cya diaspora, ubwo ni n'uburenganzira bwabo. Ariko umuntu wese ugiye kuri ambasade, waba muri diaspora, waba utayibamo, serivisi ugiye gusaba urayihabwa. Icyo ni cyo nzi nakubwira ko ndi kiriya kuri icyo kintu. Yego. Kuko hari nk'abantu benshi nzi bari bafite imitungo mu Rwanda, urumva? Yego. Noneho imitungo ifite bene wabo ba mu Rwanda bakaba batarabonaga uburyo bwo kugira uburenganzira cyangwa kubona amafaranga akomoka kuri iyo mitungo yabo. Yego. Bagiye begera ambasade zikabafasha, imitungo yabo bakayisubirana beneyo. Icyo nkivugiye iki? Numvishe Kaziga bafatanye washaka kumpuza n'abantu bo mu muryango wanjye, bamwe ngo baba mu nzego za politiki, bari abarize amashuri nk'ayabo mfite mu nzego za politiki za hano mu gihugu zo mu Rwanda. Yes. Barize n'uburenganzira bwabo gukoresha ubumenyi bwabo mu byo bashaka. Njye ntago nize amashuri nk'ayabo, nibera mu byanjye nakubwiye. Nzi neza ko bagiye bakira Abanyarwanda benshi, bamwe bajyaga baza bakambwira bati please twamenya amakuru ko kanaka muziranye, wambabarira ukampa nomero ye nkamuhamagara, ko mfite amazu yanjye mu Rwanda leta yahaye abantu bo mu muryango wanjye, ariko bakaba yakodesha ntabona n'igiceri cy'icumi. Narazaga umuntu kuko nari nyifite, nkamubwira nti nomero yawe hari umuntu uri kuyisaba witwa gutya na gutya, akeneye ngo serivisi zimeze gutya, yimuhe tuvugane, kuko niwe bireba si ibyanjye, urumva? None se ubwo muntu wasubijwe imitungo ye na leta, aricyo kibazo yari afite, wenda yibereye hanze akabona ubuzima bwo hanze buri kumukundira, uramubwira kujya kurwanya igihugu atabishaka nabyanga, uramwita umwanzi, umwita ibyo ushaka. Ibyo bintu birahari mu by'ukuri, nakubwiye ko no mu byo nazize njyewe nanze kujya mu nama z'ayo mashyaka. Mu byo wazize wowe nka Jacques wabaye iki? Mu byo wazize wabaye iki? Batwitse iduka ryanjye Mozambique, irashya rirakongoka. Abanyarwanda bene wacu nibo babishyigizemo uruhare, ntago mbeshya. Muri iki gihe cy'imyigaragambyo cyangwa no mbere yaho muri 2019? Yego. Kandi mbere yuko biba, njye babimbwiriye mu mbaga y'abantu mu rusengero rurimo abantu barenga 300, ngo wowe hari bizakubaho kandi bizaba, abantu bose bazabibonesha amaso, ntihazagire ubitubaza. Yego. Turi kumwe. Yego. Mbibwiwe n'abapasiteri Mosheri, utaza kuvuga ngo ni abantu bandi bo hanze, kandi ibyo twapfaga byari byo muri Cece. Mbye mu byo twapfakaga bari bari kuzana polisi zitandukanye n'izo twumvikanyeho, nari mambure fondateri w'iryo torero, bazanagamo ibintu byo kuvuga ngo abantu bagiye kwibuka bazajya babatenga. Mbabwira ko nta hantu byanditse muri Bibiliya, nta hantu mu itorero rya Pantikoti biri. Itorero twatangiye rikorera sinumva impamvu bari kurijyana anda y'ibintu bya politiki y'amashyaka. Nibyo nababwiraga, niba ari cyo uwo mwanzuro mufashe, nimureke duhamagara abayobozi bo muri ADEPR bari bahari dutangira itorero, twicarane abantu twebwe tukemera imyizerere n'imyitwarire yo muri ADEPR, dutandukane namwe neza, noneho mukomeze uwo murongo wanyu w'ibya politiki murimo. Kuko twebwe umuntu uzajya kwibuka ntabwo tugomba kumutenga, ntabwo tugomba no kumuhana, ahubwo tugomba kumufata mu mugongo. Bati vuguvuya, bashyizeho gahunda yo kuncomeka abantu, nk'ubu tuvugana uzareba muri ibiganiro ushobora kuzabona za komentari zo kuntuka, kunshinja ibinyoma, ariko kuri guhari. N'ubu niba babyemera iki kiganiro barabo bazakirebe, nibemere duhamagara umupasiteri wadufashije dutangira itorero, ni njye wasabye ADEPR iramwohereza. Icyo gihe hayobora gusabwa Imana Samuel, yitwa Simon Pierre Ngendahayo, avuka ku Rwahi, twicare n'abandi bapasiteri bavuye muri ADEPR dutandukane neza n'abo bantu. Yarahuriye he n'ibyo? Twebwe twari twatangiye umudugudu wo hanze ufite imikoranire n'itorero rya ADEPR. Kubera ko nicyo nakubwiye, hari ibintu bitari bimeze neza, tutemeranwagaho n'amatorero y'abo bantu bamwe. Turavuga tuti rero aba bantu harimo abantu bafite imitekerezo itandukanye n'iyo dufite, tuzakorana gute? Ni ugufata ibihanga bibiri ukabishyira mu nkono imwe bitandukanyije n'imyumvire,
ibyiza tubaha amahoro yabo natwe baduha yacu ni mwubwo buryo twari twatangiye havukamo umuntu umwe kubw'inyungu ze bwite ahuriyeho n'abantu b'abanyepolitiki afata itorero ameze nk'ushaka kurikira anda y'ishyaka turi kumwe n'ubu twasabye abapasiteri bo muri Malawi tuti mwikivanga muri ibi bintu dutangira ibintu n'umwari muhari ntibinabareba ahubwo mwakwiye kudufasha kumvikana mukareka kuza kudufasha nk'abaje gutwongeza umuriro abapasiteri twarabandikiye dusinya ibaruwa turi abantu 19 ntibayiha agaciro tugerageza kuvuga twegera inzego za leta za Malawi tuzereka ibintu bimwe bitameze neza leta ya Malawi igira ibyo ikora mu by'ukuri byo kuba kubita akanyafu twe tunashima n'ubu kuno mbikubwira ibibazo abantu batemeye ko bikemuka hari izindi ntambwe zizaterwa zo gushakira ikibazo cy'uburyo abantu bashobora gutandukana mu buryo bwiza bwo mu mahoro bakamenya ibyabo tukamenya ibyacu kubera ko ntumbwira ko umuntu wagiye mu Rwanda ubwira ko yagiye mu gihugu cye navayo umushinja ngo avuye ngo kuza n'ibi ntabyo wabonye ntabyo ufite ibintu gusa by'umutima w'urwango yagiye iwabo ni uburenganzira bwo kujya iwabo turi kumwe umuntu ngo yagiye ngo mu nama ya diaspora kibi cyaha wese wagiyeyo niba udashaka kujyayo rero umuha amahoro mureke ubwo wowe bagutwikiye kuko utari gushaka kujoyininga principe n'amahame yabo y'imitwe ya politiki ibyo bintu narabyamaganye n'ubundi byamagana sinzanabisoyininga sinzanabishyigikira Jonathan data ari mu gihugu yavutse 3/6 yambwiye amateka y'ibintu byinshi bitandukanye yari yungirije konseye serire dutuyemo niyo serire yabaye ya nyuma yatanze amasambu nabwo abikora ku gahato n'inkoni nyinshi urumva yego n'ibindi byinshi byagiye biba ndashobora gusobanura data yarokoye abantu yegeze afungwa turi kumwe yego ntabwo ushobora kundoha mu kintu kibi njyewe ngo nkijyemo nkireba urumva ahubwo nshinzwe kucyanga n'undi muntu nkamugira inama yo kubyikirinda ndakubwiza ukuri muvandimwe aba bantu benshi bari gusaza nibategure ejo hazaza h'urubyiruko reka kuduhoza urubyiruko mu bintu by'inzangano aba bana benshi bagiye bakungana n'ababyeyi babo bo muri 94 bamwe abenshi ni inshuti zanjye n'ukurikirana n'amanama amwe n'amwe bajya muri ibyo bintu bya politiki ntibayajyamo bifite bizi zo kwikorera amafaranga gushaka ubuzima tuguzanya amafaranga dutizanya ibitekerezo bimwe na bimwe none Jacques we Allo Jacques. Oui. Diego. Iyo mibanire imeze gutyo y'abanyarwanda mu bihugu by'amahanga by'umwihariko nk'iyi Mozambique turimo turavuga. Niba mwarabonye niba warakurikiye amakuru wabonye ko hari naho byageze uriya mugabo uri kwigaragambya Venancio Mondlane ashaka guhuza amasezerano y'igihugu cy'u Rwanda gitanye na Mozambique mu mikoranire ya gisirikare aho bari mu ntara mu majyaruguru ya Mozambique muri Cabo Delgado avuga ko aribo bari kuzanwa mu mujyi ntabwo mwumva ko ibyo bishobora gutuma abanyamozambique babaprofita muri izo ntege nke zindi zari zihari bitewe n'uko umunyapolitiki yashatse kubicomeka muri urwo rwego hanyuma abanyarwanda mukaba mwagira ibibazo byanyu hagati yanyu namwe noneho n'abanyamozambike bo muvandi nta bibazo abanyarwanda bashobora kugirana n'abanyamozambike buri kumwe yego kubera ko ayo masezerano yasinywe n'ibihugu ntabwo yasinywe twebwe abaturage yego iki yarimo kizwi n'inzego zibishinzwe bireba twebwe icyo tuzi nuko tuzi ko ingabo z'u Rwanda ziri ka brigade mu gikorwa cyo ariko Venancio yavugaga ko ziri mu mujyi Maputo Maputo no kubeshya zihari Jonathan karabo hari nk'ikintu numvishe ejo bundi cy'inkuru abantu bakwiriye inkuru y'igihuha ngo u Rwanda ngo rwe rwafunze ngo ambasade rwonyine Jonathan nkoresha pasiporo ya South Africa no kuri ambasade ya South Africa bitewe na situation y'ikibazo ko yari iteye nabo bari bafunze yego urumva yego kuko imyigaragambyo yari iri yo kubera mu mujyi ukurikije ibyo bavugaga abantu ambasade nyinshi zari zagize ubwoba hari iki kinyoma abantu bavuga ngo u Rwanda ngo ambasade yarwo ngo niyo yonyine ngo yegereye kuri presidence ikinyoma cyambaye ubusa Jonathan hari ambasade y'igihugu cya Brazil urumva yego ni nayo ibanza mbere ya ambasade y'u Rwanda na presidence aho iri harimo akagenda ariko si kanini hajya kuhegera
ariko uzi yuko za ambasada kenshi zijya kubaka zijya gushingwa zigashinga ahantu bizeye umutekano wahagije kubera naba diplomate imirimo baba bashinzwe umuntu ashobora kubagirira nabo wareba wese bitewe n'uwariwe cyangwa icyo yifuza gukora icyo bavugaga ko ingabo z'u Rwanda ziri muri mujyi wa Maputo nge ntazo nabonye igihe nagiye kuri ambasade ya South Africa mu mujyi ntazo nigeze mbona turi kumwe yego ntazo nigeze mbona bazibonye ubwo bakwiye kuzifotora bakakwereka amafoto akubwira ati uyu ni umunyarwanda ndamuzi ni umusirikare w'u Rwanda yitwa gutya dore ngiyi ni foto uko niko kuri kuvuga ibintu uvuga ko ari ukuri kwabyo urumva uwabivugaga ashobora nizamuru nakubwiye ari abanyarwanda bamwe bari inshuti n'abantu bamwe bari mu nzego za Mozambique nyusi narabivuze n'ubwashize abakubita kare yavu ko bagiye gukora n'abantu bagira bakora ibikorwa bibungabunga umutekano w'u Rwanda batamubwiye ari umukuru w'igihugu abona ba bantu b'inshuti zabo bashobora guhimba icyo gihuha bakagikubita no muri finansi akabivuga gutyo finansi yo ntakwereka video akubwira ati uyu ni umunyarwanda ntabwo ari umuzambikano ngo akwereke proof y'uko kuko umuntu ari umunyarwanda atari umuzambikano turi kumwe noneho ikintu nashaka kukubwira abanyarwanda ba muzambikano uko mbizi mu makuru njyewe mfite niba muri Afurika hari igihugu gifite abantu ba mbere beza Mozambique irimo abanyamuzambikano ni abana beza nta shyari bagira nta rwango biriya ni urubyiruko bararushoye urumva ariko nyereka umuntu mu muhanda ugaragara nk'umuntu wizujijutse ukorera leta uvuga uti umuntu yagiye kwangiza igikorwa cy'umunyarwanda cyangwa cy'undi muntu w'umunyamahanga ariko aravuga ko n'ejo muri ku itariki 15 abarimu bigaragambije bari kuvuga ko bamazi amezi ari kugera kuri 20 badahembwa imishahara y'ibirarane byabo ibyo nibyo nakubwira jo matani ni ibintu bireba nyine inzego ziba muri ministeri y'uburezi yego niyo igomba kwiga icyo kibazo ikagikemura na ministeri ya ekonomi ibyo ntaho bitaba na South Africa bajya bigaragambye bakeneye ko imishahara izamurwa no mu Burayi ibyo ni ibintu bisanzwe ku bakozi ba leta batanyuzwe n'imishahara cyangwa se bafite ibyo birerane njyewe ntekereza ko nkurikije ubukungu bwa Mozambique uko bunateye cyane akwiye kubaho kuko Mozambique ni igihugu gifite ibyambu birenga 5-6 gutyo kujyana hejuru bikora ku nyanja kandi bikomeye pe nkubwiye iby'ingenzi provinsi zose za Mozambique zidakora ku nyanja n'ebyiri ariko hari zikora ku nyanja zitagira ibyambu yego none urebye zikora ku byambu izikora ku nyanja zifite ibyambu amafaranga yinjiza ntekereza ko yakwiye gutura mene ibyo bibazo byose bihari ibibazo by'imihanda bavuga imwe yagiye ipfa n'ivugururwe ibibazo byo guhemba abo bakozi ba leta ikindi abo muzambikano ifaranga ryabo rifite agaciro kuko idolari rimwe riravunja amafaranga 70 urumva ni igihugu gifite iyo gaze igihugu gifite amabuye y'agaciro ku buryo hashyizwemo imbaraga zo kubikora mu buryo bwiza byakemura ibibazo yewe n'ejo ndi nagiye aho bita Nyamba nakuga yego twavuyeyo duca mu mujyi bita Mashishi hari ikibaya twaciyeho cyonyine icyo kibaya gifashe ukagiha abantu b'abahanga bazi ubwenge bakabikora mu nyungu z'abaturage n'igihugu cyafasha mu gutunga abaturage ba hano ku birebana n'ibyo kurya bakora mu bindi bihugu yego nk'umuceri rwose ukirebye ikibaya uko giteye nkurikije ikibaya cya Bugarama uko kingana n'umuceri kera ikibaya hari ibibaya bibiri ariko mvuze kimwe muri ibyo icyo kimwe birahagije ko wagihinga umuceri ugakemura ikibazo cyo gutanga imiceri cyo gukora imporuti imiceri muri kino gihugu yego icyo ni kimwe ikindi kibaya wagikoreramo ubworozi bw'inka ugakemura ikibazo kirebana no kwemporuta amata avuye hasi hari ibintu byinshi byo gukora muri kino gihugu byafasha igihugu gutera imbere nanjye ubwanjye mu mishinga nari mfite umushinga w'uko nakora ikintu kirebana n'ikintu kinini kiramba ntabwo byankundiye kubera ibikorwa by'abanyarwanda byo kwangiza ibintu byanjye ariko sendose ngende kwegera inzego bireba bizajya wenda mu mategeko babikemure ko banze ko tubikemura mu biganiro n'ibindi mishinga kuko imishinga bazi ubya network alo Jacques alo yego aha kuko imishinga nakubwiraga ni kandi inzego nyinshi bireba zigerageza kureba uburyo zimfasha muri kino gihugu n'ahantu hose ku isi biba umuntu ushobora kumuha dokima yawe akabyirengagiza akabishyira hariya muri turuwari bitewe n'umutima
gushaka ruswa ibyo nta hantu bitaba ariko ni wabyitirira igihugu cyose cyangwa ubutegetsi bwose none rwa rubyiruko tubona mu muhanda ntabwo nta kazi ko gukora bagira kubera icyo urubyiruko rwo rugaragara cyane mu bintu habiriye urubyiruko akenshi buryanje rwo rukunda gushaka gukira byihuse yego njyewe nshobora kuba nariganye n'umwana wa ministry umwana wa ministry akaba yarazaga ku ishuri n'imodoka yego wenda mu ishuri nkaba murusha n'ubwenge yego umwana wa ministry kubera point ya se arangiza kwiga ahita ajya gukora n'ahantu heza yego noneho wenda nanjye mbona ahantu heza ariko njyewe sindi ku rwego rw'umwana wa ministry umwana wa ministry ishobora afata amafaranga kuyo yakoreraga amugurira wenda imodoka nziza ihenze yego kubera ko wenda njye nanjye ndi gukora njye nkaba ntaguze imodoka nziza ihenze aho nakihanganye ngo ngerageze negeranye uburyo bwo kugira nanjye icyo gikorwa ngigeraho ngahita mfatwa n'iyo jealousy ariko siko byakwiye kugenda turi kumwe yego reka dukomoze ku kintu perezida wacu mu Rwanda yageze avuga ngo muri aba bantu bose muri hano ngo uwakuza rya amafiriti muri twe sibyo nicyo yashakaga kuvuga yavugaga Bernard Makuza Bernard Makuza yakuze se ari umuyobozi ni umuntu wabonye dogitura kera mu bantu b'abahanga bize mu Rwanda isabategurira ejo hazaza ahera ku byose yasize none se ubu umwana uvuka n'urugero imibirizi cyangwa inyamasheke cyangwa ikibungo w'umuhanga niba bamushyize muri minisiteri y'urugero uyu munsi arahita yifuza gutunga nk'ibya Bernard ntabwo byashoboka none Jacques ndagira ngo dusoze tubwiye abantu ko ubu situation muri Mozambique abanyarwanda basubiye gucuruza bafunguye amaduka baracyifungiranye ambasade yongeye gukora imyigaragambyo irenda guhosha urabona ibintu bimeze gute mu ncamake dusoza amakuru mfite ni uko mu bacuruzi b'inshuti zanjye benshi bari gucuruza abatari gucuruza ntabwo mbizi abangirijwe amaduka y'ibintu byaho bigeze babisana cyangwa niba baregereye inzego zireba ngo zirebe ko hari icyo babafasha ntabwo mbizi yego ntabwo nzi niba ayo maduka yabo yari afite inshuwarensi wenda ngo babe bategera inshuwarensi ikurikiza amategeko sinazi niba batayashyira muri inshuwarensi urumva ubwo rero abenshi tuvugana bambwira ko bari gucuruza yewe ndagira ngo ubwize ukuri ko bamwe baranacuruje pe barunguka muri ibi bihe by'imyigaragambyo bari bafite ibintu bihagije kubera ko abaturage benshi baguraga ibyo kurya nko mu gihe cya covid nanjye ubwanjye mu gihe cya covid muri South Africa naracuruje nunguka amafaranga arenga miliyoni y'amarande urumva ni uko abo bantu bagize amashyari ibintu byanjye bakabisenyagura na business yo muri Afurika y'epfo narayiretse navuze uburyo bateraguye abakozi banjye ibyuma harimo abarundi abanyarwanda abenegihugu urumva njye nta vangura ngira umuntu wese njyewe turakorana bitewe n'ibyo ashoboye ni ukuvuga ngo rero na hano mu cyo wambwiraga cy'amaduka abantu benshi nzi yuko amaduka yabo bafunguye ikirebana no kuri ambasade nzi ko ambasade n'ubundi zose zongeye gutangira gukora gusa iyo urubyiruko imyigaragambyo ya nijoro rurayikora ejo turi kuva aho ngaho nkubwiye muri iyo provinsi nakubwiye ya Nyambani nimugoroba dutashye bari batangiye kuvuza amadebe hafi yo mu mujyi ahantu twaduciye turi kumanuka tujya muri karitsiye ntahamo nicyo nakubwiye abanyamuzambikano benshi ni abantu beza bafite umutima mwiza kuruta abandi bantu bamwe nagiye mbona njyewe ubwanjye nakwihera ubuhamya ko buri bitewe n'ibyagiye bimbaho umunyagihugu yaramfashe twari inshuti ukora muri leta afata inzu yakodeshaga amadorari 600 my friend irimo buri kimwe cyose afata umunyagihugu wakoraga muri leta yamukodeshaga amadorari 600 ayimukuramo amuhiyamo inshuti ye njya mpa ya nzu ashyiraho n'abazamu arambwira ati nkurikije ibibazo byawe uko biteye sinifuza ko ushobora kuhantu hatari full security abantu bakora ibingibi biteye bityo bashobora no kukugirira nabi baciye mu bandi bantu bahantu nizeye umutekano waho hari kamera hari buri kimwe cyose ashyiraho abazamu arambwira ati tujye wiyeranja urebe uburyo ubona amafaranga yo guhemba abazamu wiyeranje ukemure ibibazo ibi n'ibi ibirebana n'iby'inzu nta puresha igihe ufite ubushobozi bwo kurinyisha ubukode uzaba umutaba ufite nta kibazo mfite icyo nshaka gusevinga ni ubuzima bwawe kuko wakoze bizinesi hano uha abanyagihugu bacu akazi utahaba uba South Africa bivuze ngo abanyarwanda benshi muri abantu beza sinzi impamvu utareba uburyo ngo mwumvikana dukora bizinesi abantu mwese mutera imbere arambwira ati ikindi cya kabiri ndebye uburyo u Rwanda rwitanze rukohereza ingabo zarwo kuza gutabara abaturage bacu
abanyarwanda muri abantu beza sinzi impamvu ati usanga arimo abantu bafite imitima nk'ingiye ariko sinabarenganya natwe dutangiye kubagira tutarabagiraga ni ukuvuga ngo rero mu magambo makeya ibintu bimeze neza abanyeshuri bari kujya ku ishuri iyo myigaragambyo yashyize mu ijoro isa naho iteza ibibazo kandi nakubwiye ko ibibazo aho ibiteza ni Maputo mu yandi maprovinsi nta kibazo na kimwe gihari ndakubwiza ukuri ko n'ejo bundi turi muri uwo mujyi wa Nyambani aho bita Mashishe uyu muhanzi bita Mr. Bao yarahaje bari muri gahunda zo kugenda baganiriza urubyiruko rwo mu maprovinsi ko rudakwiye kwijandika mu bintu biteza ikibazo igihugu ku bibazo abantu bafite nk'urubyiruko bakwiye kwiyegeranya bakabyandika bakabyereka inzego bireba zikabyiga zikabishakira igisubizo ubwo nibwo buryo bwiza bwo gukemura ibibazo runatanu yego umuntu uzagutuka akubwira ngo kwigaragara byo uzamubwira uti ngo iyi niyo myigaragambyo uyobore yewe ntabwo bishoboye umuntu ari muri Amerika akakubwira ngo abanyarwanda muhaguruke mujya hehe muvahe se yagiye muri Amerika kubera iki yagiye muri Amerika ntagomwe mu Rwanda uyu myigaragambyo ashaka yifuza azayiyobore none se numara kujya mu muhanda polisi ikakurasa ugapfa umuntu yaguhaye iyihe agreement y'ibyo azamarira umuryango wawe mbere nyuma y'uko upfuye ese nusiga abana cyangwa abavandimwe uwo muntu azaguha iki ibibazo bihari abantu babyereka inzego bireba zikabyiga zikabikemura zikakugira inama Jonathan ibibazo byose mbatiyemo njyewe reka ndangize nshimira inzego ambasade zo mu bihugu bya SADC inzego za ambasade zo mu bihugu bya East Africa nagiye mbwira ibibazo ndimo zikangira inama zikambwira n'uko nitwara n'abafite ubufasha bashoboye bakabumfashisha yego urakoze cyane reka tugushimire yego reka tugushimire wakoze cyane kuduha umwanya wawe kugira ngo tuganire ku ibintu bimeze muri Mozambique ndetse wanagarutse ku ngingo nyinshi zitandukanye mu by'ukuri ziri mu kuri kuko umunyafurika ubereye leta y'igihugu kimwifuza yakagombye kuba ameze wakoze cyane rero urakoze cyane wa mugisha yego nitwe yo kugushimira Jacques Jacques aratubwira situation yo muri Mozambique kuko imeze aratubwira ko amazi iminsi nk'umuntu umaze iminsi uri gukora observation areba uko ibintu bimeze ariko nawe niba uhari twandikire kuri nimero yacu ya WhatsApp dushyira ku kiganiro nitwa bavuga neza Jonathan ibiganiro bya Longa na Siasa ubikurikira munsi ku munsi kuko natwe dufite umurava kubikora ndetse no gukomeza kubitegurira kuko natwe mukwereka ko muhari kandi mubikurikiye mugire ibihe byiza nyagasara bakomeza